ugize ubwiru ubutijya kumuvumba rwihishwa. Nibiki byabaye? Kwa mutugu twahiye. Hayi yabaye iki? Uramba njye genda gati gusoma na rabo. Ari kwiyamye. Ariko se wa mugabo we uramagarika. Ubwa mbere uhayiye. Ubwa kabiri hayi. Ubwa gatatu hayi. Haye ni wanyu hayi. Uramba ziki? Kwa mugabo we undi ni wasaze. Kwavuga gusa. Ibihumbi bibiri byanyu nufite nibyo ushaka gutumira mu mudugudu wose. Siko nasona ugira na mituweli uziko utarayishyura umwana arimo arakura ngo cyangwa ufite agacuma mu nda kazakabaneretsemo se n'agake kari uducuma ubwo nk'igihugu ntukansakurize areka kumiro nta mavunja niko mada mushate ejo bundi ako kadakamwe niko gatumye neza urusaku ngo warankubita umva reka nkubwire nagaruka abayobozi tumenyerwa ntabwo turiri mu mayoroshye kutubere iki wananiye ko wazagabanyije iyo ndaya ibihumbi bibiri byonyine mfite urumva bitatumira umudugudu wanjye ukaza tukishima tukabanya umururumba shabundi ikosa nakoze nimwe mu buzima gushaka ikintu kijyajya ngo gitarira agacuma mu ndaya sajya ngo ubwire kuva ryari nakubwiye ko umudugudu hahiye ubundi kwa mudugudu ibyabaye aho uzabugahora ikivuga ubundi ubwira ibyo mbwira nigendere wereka ngusobanure umudugudu yarebye abona ntabwo biza kuvamo atabigira pembere nubwo umuntu wese ari kubera ngo wagize gute ibintu byose se bigera pembere banza usubiza ngo wagize gute hahiye hahiye mwe byo wanyu hanze gushya mukava mu kera mu kazi kigali kwa byabana ibamba cyonyine nyimbwa